twaje tugatangira kanya ubuge bazengurukiye soko wina dutahe reka mbanze nihahire dati ego ubusibyo hahashye byose bizaribwa nandi uko wagira ngo uragaburira ikigo cy'amashuri ariko ntugakabye ubakagakapu ntwaye burya ni intege nye koko eh karibu kiriya kugarutse se hari ibyo naye nibagiye kandi by'ingenzi eh ndahari kubwanya rwose mbwira ndaguha ibyo ukeneye ku giciro cyiza rero nsigaranye aya mafaranga make kandi rwose nkeneye bikomoka ku matungo nzavanga n'amafunguro muri iki cyumweru yazane ngo uyindagara rwose uzajya ushyiramo duke duke mu mboga ako se ugutarindagara ntiwabaho mada garura ayo mafaranga twitahire oya dati ndazikeneye nk'umugore utwite umva umindagara za 200 andasigaye umpe mama ajya 3 biravamo uranyongera ibiceri 60 oya ariko ntukampende ubu ibintu byose nkuguriye kuko ubu 60 ni yagiye gutuma nahaha yakora wanguriye koko ariko nyirakanyana rwose sigaye wifata nk'umukire nako sigaye wifata nk'umuzungu kazi indagara amagi kudasaba se n'amafira ubu nta mafi mfite ariko none yabonye njya mushyira agafida ndome ngo amafi ahubwo nawe warukuye kuva uguze ibikomoka ku matungo byo kuvanga n'andi mafunguro dati kuko ni ingirakamaro ku mugore utwite ndetse n'umwana atwite ariko rero amagi uzayagabanye nyirakajya numvise bavuga ko atari meza oya amagi kimwe n'ibindi biribwa byose bikomoka ku matungo ni byiza kandi ni ingirakamaro ku mugore utwite ndetse n'umwana atwite bituma umugore utwite agira ubuzima bwiza amaraso ahagije yewe agahorana n'imbaraga hanyuma se ubwo ibyo byose ubivangutera ngaya amagi ngizi indagara ubwo se ubivanga gute mbivanga n'andi mafunguro dati nk'uyu munsi nateganyije guteka igitoki kirimo imboga indagara n'ibishyimbo hanyuma ayo magi uyavanga n'ibindi biryo gute aya magi rero no gusara imwe rimwe nyine rigasimburana n'izo ndagara cyangwa naba nabonye amafaranga yo kugura iyo fi nkayigura yewe n'inyama na z'umuntu arazigura ariko se wa mugani si ko ari byo ubuse bunda amafaranga yose duhahisha ibindi yangana iki cyangwa umwereka ni ukubyumva yo abonye agafi kabisi cyangwa se akumye ntabwo zihenda rwose cyane ko iyo umuntu agatogosheje karyoha kakanakugirira akamaro dati rwose nagukangurira guhaha ibikomoka ku matungo nk'umugore utwite nk'uko nabikubwiye bituma uhorana imbaraga by'umwihariko bituma umwana uri mu nda akura neza kuva agisamwa kugeza avutse ikindi batubwiye ni uko birinda umubyeyi kubura amaraso mucuru nanjye mpizo ndagara di ntiwumva akira ibiceri nari nsigaranye uramenye kandi unyongeze ntizizangeza ku wundi munsi w'isoko ye mukunda abantu rwose si impinda dati rwose nk'umugore utwite ntuzabura izo ndagara amata amagi amafi kandi n'inyama rwose ntizihenda byose rega biraboneka ku bushobozi umuntu afite n'ayo magerega abafite inkoko twayamariraga ku isoko ntitwite ku kamaro adufitiye uheye ubu rwose nzajya nsagurira umuryango wanjye amagi yo kurya ntiwumva ibikomoka ku matungo bifite intungamubiri utasanga mu bindi biribwa kandi ni ingirakamaro cyane cyane ku bana kuko bituma umwana akura neza mu bwenge no mu gihagararo ibikomoka ku matungo kandi ni ingenzi ku bagore batwite n'abonsa kuko bituma bahorana imbaraga ndetse bakagira ubuzima bwiza by'umwihariko bituma umwana uri mu nda akura neza kuva agisamwa kugeza avutse kandi bikarinda umubyeyi kubura amaraso ubu butumwa mubugejejweho n'umuryango Urunana Development Communication ku bufatanye na Landorex binyuze mu mushinga Orora Wihaze uterwa inkunga na USAID.